ubundi hari umuntu uza mu buzima bwawe akakwereka inzira y'ubuzima. Nkatuye mama rumuri umutarigeze ujya mu nama y'abagore, njye ndi monster mastermind. Nta foto yari ihari, nta bara, nta mateka, rukundo rwanjye nta minsi mikuru, nta mutima, nta n'inseko. Rukundo rwanjye urabizi, si ntabwo ari meze neza, nari mfite amagambo nta ndirimbo. Uzi urukundo n'umurava, nibyo biranditse byaravuzwe n'ubuzima. Mbere yawe nta na kimwe nari mfite, mbere yawe nta wigeze anyereka inzira. Urabizi si ntiyandenganya kubwo kukugumisha amaso yanjye. Mbere yawe nta wigeze anyereka inzira. Kino gitsimbanye TV, njye ndi monster mastermind. Nta nzu yari ihari, nta munezero, nta n'impamvu. Rukundo rwanjye nta nseko, nta n'amarira, nari ndi njyenyine hano. Rukundo rwanjye urabizi si ntabwo byari biri kugenda neza, nari mfite amagambo nta ndirimbo. Uzi urukundo mu buryo bwose, nibyo biranditswe byaravuzwe n'ubuzima. Mbere yawe nta na kimwe nari mfite, mbere yawe nta wigeze anyereka inzira. Ese ntizagera indenganyiriza kubwo kukwitegereza. Mbere na mbere nta wigeze anyereka inzira. Kora subscribe, comment, share ndetse na like. Niba uri kumva kano karirimbo, mbere yawe nta na kimwe nari mfite, mbere yawe nta wigeze anyereka inzira. Mbere yawe nta na kimwe nari mfite, mbere yawe nta wigeze anyereka inzira. Ndabizi si ntizigera indenganyiriza kuba nakugumisha amaso. Mbere yawe nta wigeze anyereka inzira, cyangwa se nta nzira nari mfite. Kino gitsimbanye TV, njye ndi monster mastermind.